Samantha ari mu isoko ahasanzwe acururiza uducuruzwa twe duciriritse. Aba ari kwegeranya urusenda rw'abagiraneza ndetse areba n'ibitunguru bye nabyo abishyira ku murongo. Ari nako rwose agenda atondeka inyanya nyine kugira ngo abantu bose baza kugura bazibone. Ajya kubona akabona rero umushuti we aje yiruka rwose arira. Ahita amubaza ati wese kandi kuri rubaye iki? Mushuti we atarankubise. Samantha ati inde? Mushuti we ati ni umugabo wanjye unkubise urushyi. Samantha ati ntugire ngo ngiye ku ruhande rwe, ariko se wari umukoze iki? Mushuti we ati nta kintu yari umukoze, yatwaye amafaranga yo kwishyurira umwana ishuri maze arayanywera. Nari ngiye kumubaza rero impamvu yabikoze, aba ankubise urushyi. Samantha atari ku wundi uwo muswa bitebye. Mushuti bati uranukira umugabo nta soni? Umugabo wanjye ntabwo ari umuswa. Umugabo wanjye urabizi ko ari papa w'abana se? Ntuzongere kunukira umugabo n'ikindi gihe, ntuzongere kubyubahuka. Aratangira agasomera Samantha, maze Samantha agatangira kureba ku ruhande ko hari undi baba bari kubwira, akabona niwe bari kubwira. Uyu mushuti we ahita amubwira ati nkabona impamvu nta muntu ugushaka, niyo mpamvu rwose abasore batagutereta, ni ukubera uko ukuntu utukana nta wapfa rwose kukwiteza. Samantha rero umujinya uramwica maze agahita amubwira ati umva wowe rero bashatse ngaho genda mva imbere, cyangwa ngo usuke aya amazi nari ndi kurongamo urusenda, urabizi nta mikino ngira. Uyu mushuti we ahita yiruka akagenda, maze yagera hirya akajya amubwira ati niyo mpamvu banze kugushaka, nta n'umusore wowe uzagushaka. Samantha rero ahita aguma nyine yicururiza, abakiriya baza bamusaba urusenda, bamusaba ibitunguru. Hahita rero haza imodoka, haba harimo umusore ndetse na fiance we, baba nyine ari abantu bagaragara nk'aho rwose bava muri famiye nyine y'abakire. Baraza maze uyu musore aba ari kubwira fiance we ati ariko ubundi nkubaze, kubera iki rwose ugira amahane? Tekereza ukuntu rwose nkuye kwa mushuti wanjye ntanifatiye amafunguro, none se ubundi warakajwe n'uko twaje mu cyaro? None se ndakubwira mushuti wanjye ahatura? Ikindi kandi ntabwo baba barabyaye ngo umwana wabo ajye kubatizwa maze ndeke kuza mu birori byabo. Ntabwo ari amakosa kuba rwose inshuti yanjye ituye ahangaha, ntabwo ari njye mpatuye, nta n'ubwo ari njye nayibwiye ngo ihature. Naho rero uyu mukobwa yarakaye cyane atari kuba wambonye, uba ureba ukuntu nsa, ureba ukuntu mba nambaye, maze ukanzana mu cyaro kimeze gitya. Toni rero ni uyu musore nyine uri kumwe na fiance we, ahita abwira fiance we ati ahubwo reka duhagarare hano, ndabona hari inyanya nziza nigurire, ningera rwose mu rugo nditekera ibyo kurya bya nijoro, kuko rwose utumye inzara inyica, wamburije kwifatira amafunguro kandi nari nshonje. Uyu mukobwa rero uba uri kwitotomba agenda nyine yerekeza aho bagura inyanya kugira ngo ajye kugurira Toni. Aba akigera rero imbere ya Samantha uburangaye rwose ari kwivuganira n'abakiriya, akajya kumena amazi ahita yamena ku birenge by'uyu mukobwa, ariko rwose ntabwo aba yamubonye. Uyu mukobwa noneho ahita yifata ku munwa akavuza induru ati baranyanduje, atari ku wundi amaso y'abakene abahehe, niko wa mukobwa we nta maso ugira, urabona ukuntu nyanduje, reba ibirenge urebe veni nimba ntisize usutse waya amazi asa atyo. Samantha rero aza amwegera amusaba imbabazi ati mbabarira rwose ntabwo nari nakubonye. Undi mucuruzi nawe wabegeranye abwira uyu mukobwa ati mwihanganire rwose ntabwo abikoze abishaka, ntiyari yakubonye rwose kuri kuza. Uyu mukobwa ahita akubita urushyi rwiza Samantha ati nkwihanganira nkwihanganira iki, uri impumyi se? Samantha rero ahita ababara maze akareba hirya kuko bamukubise urushyi ruremereye. Ahita nawe rero agaruka agahita atangira gusomera uyu mukobwa atumba nkubwire wa mukobwa we w'umwirasi, mva imbere gira vuba, mva imbere y'ibicuruzwa. Batangira gutongana rero maze Toni akabona ko ibintu byakomeye, asohoka mu modoka akaza avuga ati bigenze bite se kandi? Ati urongeye koko? Aho tuvuye tuhavuye duserera, none uje no guserera no mu isoko? Fiance ati none se kubera icyo ugiye ku ruhande rw'uyu mukobwa? Amennyeho amazi aranyanduje, noneho kugira ngo mvugire uri kuvugira we? Ati none se niba bagusabye imbabazi bakakubwira ko rwose batabishakaga, kuki uri kubigira birebire? Witeze intambara rwose, ahubwo ngwino tugende.
Tony rero abwira Samantha ati mushiki wanjye ihangane rwose. Samantha uba warakaye ati mushiki wawe ninde? Njyewe ntabwo ndi mushiki wawe. Jyana uwo mugore wawe niba ari umugore wawe, niba ari mushiki wawe, niba ari fiyansa wawe simbizi. Gusa rwose nimwumve imbere mutaza gutuma nkora amabara. Tony rero arahagarara akareba uyu mukobwa ukuntu yikunkumura afite amahane koko, maze akamwenyura afata rero fiyansa we bakagenda bakagera ku modoka. Samantha rero abakiri kuvuga amagambo yamurenze atumva ati yego kuba uri mwiza, uri mwiza, unambaye neza, ariko ibyo ntibyatuma unyirataho. Njye nta muntu ujya unyirataho kirazira. Bajya mu modoka rero maze fiyansa wa Tony akagenda rwose arakaye, bagenda ababaye kurinda bagera mu rugo. Ariko Tony nawe aba yababaye cyane kubera ko rwose uyu mukobwa aba yamusebeje umunsi wose. Fiyanse rero wa Tony amara gutaha, maze Tony akagaruka hahandi wa mukobwa abacururiza. Samantha rero abagikubita amaso Tony maze akamubaza atundi se wowe ugarutse kugira gute, ugarutse kandi kunteza amahane hano? Tony ati hoya rwose nkarutse ahubwo kugusaba imbabazi kubw'umutekano muke rwose fiyanse wanjye yaguteje. Gusa nanone nakwishimiye, nagukunze ntiwabyumva, ndifuza rwose ko twaba inshuti. Nabonye ukuntu wirwanaho iyo utewe, nabigukundiye, ndifuza ko rwose twaba inshuti. Nkunda inshuti zizi kwihagararaho. Samantha rero ahita aseka, araseka noneho rwose akananirwa kurekera ati ntumbwire, ntumbwire rwose ko wakunze ukuntu nari meze, amahane yandenze. Ati buriya rero gihe rwose nanga umuntu nkora mu jisho, ati nanga umuntu umenyera. Ati numvaga rero rwose fiyanse wawe yanteye umujinya, ati sinumva ahubwo ukuntu ugarutse ngo tube inshuti kandi nasomeraga fiyanse wawe. Tony ati fiyanse wanjye nyine ndamuzi, nawe ariyenza cyane, ariko nibura yahuye n'umuntu umushobora rimwe mu buzima. Ati none se urabyemera ko twaba inshuti? Samantha ati mba rero njye nta bibazo nshaka, ubundi rwose hano mba nimereye neza, nikundira kwibera mu mudendezo. Ubu rero rwose turakuba inshuti nawe, maze fiyanse wawe agatangira akazajya aza kunsomera, kandi rwose simbikunda. Ikindi kandi urabibona hano mba ni mu kazi, nta n'umwanya rwose wo kuvuga mba mfite. Tony ati ahubwo ibyo nibyo byiza, reka nanjye ngufashe. Haba haje rero abakiriya bamwe bashaka urusenda, abandi bashaka amazi. Tony rero ahita abaza ushaka amazi ati urashaka amazi ameze ate? Ati ndashaka amazi akonje. Tony agahita abaza Samantha ati amazi ari hehe? Samantha ati reba hariya muri iriya firigo. Tony aragenda akayazana agahereza umukiriya. Nyamara rwose ni uko bigenda, maze bakamarana amasaha menshi bari gucuruza ari nako baganira. Samantha rwose nawe yishimiye uyu musore ubuze no kuganira kandi atuje cyane. Amasaha rero arashira, maze Tony agataha, ariko agataha bemeranyijwe rwose ko bagiye kuba inshuti. Aragenda rero yagera mu rugo yishimye rwose, ari kugenda yisetsa. Asanga murumuna we yicaye mu ntebe, maze agahita amubaza ati ko ndeba ibyishimo byakurenze. Tony ati mva nkubwire, nahuye n'umukobwa utangaje. Nahuye n'umukobwa rwose nkimukubita amaso mbona imyaka y'ubuzima bwanjye yose namaze nashakaga umukobwa umeze nka we. Murumuna we ahita atangira gutangara ati kandi se fiyanse wawe mumaranye imyaka 6 yose, ni gute rero ukumva warahoraga wifuza guhura nawe kandi muhorana? Tony ati ntabwo wabyumva nyine ibyo ndi kuvuga, wowe ntabwo uri kubyumva, ariko uzabyumva. Gusa ntabwo rwose ndi kuvuga fiyanse wanjye, we ndumva ntakeneye no kongera kuvugana nawe. Uriya mukobwa ni umunyamahane, ntazi guca bugufi, buri gihe ahora ari umuriro waka gusa. Umukobwa rero nabonye ni umukobwa mwiza, uri natirere utajya wimakiya, mbese ubona nyine ukabona ni umukobwa rwose usobanutse. Gusa nyine twaganiriye akanya gatoya, noneho ndashaka kukubwira yuko ntabwo ndamenya izina rye nyine nibwo tugihura, ariko rwose ni umugore uzabona impamvu naje kubwira ibi byose.
murumuna we ati niyo wajya gute ntabwo nagushyigikira uwo mukobwa uko yaba ameze kose ntabwo nagushyigikira rwose kubera ko fiance wawe mumaranye igihe kinini mwacanye muri byinshi muziranye kuri byinshi ntabwo rwose wamukora ibyo bintu mwari muri kwitegura ubukwe none waba umuretse gutyo gusa ubu wabyuka mukwira ngo ubukwe turaburetse Tony atacecekere wowe se hari ubwo wagira fiance uracyari umusore nutangira gushaka fiance nzakubwira ku munsi wakurikiye rero Tony ajya kureba Samantha maze akamusaba ko noneho bajyana ahantu maze bakaganira Samantha rero arabimwemerera baragenda rero bakajya ku nkombe z'amazi ni ahantu haba ari hafi yabo cyane rwose maze bagatangira kuganira Tony atangira abwira Samantha ati ntabwo twigeze twibwirana igihe nitwa Tony mfite imyaka 32 wowe se urinde Samantha ati nanjye nitwa Samantha mfite imyaka 26 narangije kaminuza nize ibyerekeranye n'icungamutungo gusa nyine nta kazi nigeze mbona Tony rero ahita atangara ati burya bwose warangije kaminuza none uri gucuruza urusenda Samantha ahita aseka ati cyane ati kubona akazi ni ibintu bigoranye rero ngiye rwose nahisemo kwihangira umurimo nyine ngashaka icyo gukora kandi numva nyuzwe ntacyo bintwaye Tony rero ahita akomeza amubwira ati gusa nyine ndifuza kuba inshuti nawe birenze ahangaha ndifuza rwose kukujyana muri famiye yanjye maze nkabakwereka Samantha ahita amubwira ati ibyo byaba ari kare cyane gusa nyine nta kibazo twaba inshuti maze tugafata n'umwanya wo kugenda tumenyana buhoro buhoro ibindi yenda twazagenda tubireba nyine uko tuzagenda tumenyana Samantha ahita anabwira Tony ati izuba ritangiye kuba ryinshi twataha Tony ati nta kibazo reka mbanze rero nkugeze aho ucururiza Samantha ati yego gusa nyine Samantha aba yishimiye kuba rwose yamaranye umwanya n'uyu musore uzi kuganira cyane baba baganiriye akabona ni umwana mwiza Samantha ariko aranamubwira atari ko n'ukuri fiance wawe ni umusazi neza neza atuzi ko agira amahane akabije Tony ati cyane ubundi niyo defo yonyine agira agira umujinya atajya abasha gukontrola nyuma y'iminsi ibiri rero uyu murumuna wa Tony aba yicariye kuri pisine iwabo nyine mu rugo ari kwifatira akayaga ariko rwose ari no kwinywera agafanta ahita abona rero fiance wa Tony aje kumureba uyu musore ahita abaza fiance wa Tony ati none se wari uje kureba Tony fiance ati cyane niho narinje kureba maze iminsi muhamagara ntiyitabe ntabwo nzi impamvu nsigaye mwandikira na mesaje ntazisubize natangiye rwose murakariye kubera ukuntu nyine ibintu yari yankoze umunsi duherukana none n'igihe ngewe nagarukiye we rwose yahise nawe akomeza kundakarira narinje kumureba ngo twiyunge narinje kumureba ngo tuvugane rwose kubera ko sinjya nihanganira ko anyihorera kuri telefone uyu murumuna wa Tony amubwira ati Tony rwose ntawe uhari ntawe uri hafi ahangaha gusa nawe rwose mba mbona ubanza kukuvugisha ntabyo ashaka nawe yarakurakariye uyu fiance wa Tony ahita abwira uyu musore ati mbabarira rwose ngiye kwicara mutegereze kubera ko urashaka kumusaba imbabazi ni ukuri ndashaka ko twiyunga uyu musore ahita abwira uyu mukobwa ati umva rero nkubwire uri umwana mwiza cyane kandi ikindi ngufata nka mushiki wanjye rero kugira ngo rwose utazatungurwa ndashaka kukubwira yuko Tony yahuye n'umukobwa yifuza ko rwose bazakora ubukwe uyu mufiance wa Tony ati hoya ibyo ntabwo yabinkora gute naba naramaranye imyaka 6 nawe akaba yaratamenya niba twakorana ubukwe ariko uwo muntu bahuye igihe gitoya akaba amaze kumenya ko noneho we bazakorana ubukwe ubwo se ibyo bintu yabikora
nizere ko rwose uri kwikinira. Murumuna wa tanati hoya, ntabwo nyina yarabimbwiye. Yambwiye ko rwose yahuye n'umukobwa akamukunda kandi rwose ko yifuza yuko ari we bazabana. Ubwo rero ndabikubwiye rwose utazatungurwa. Uyu mukobwa rero ahita ababara maze akabwira murumuna wa Tony ati urakoze cyane, nibura wowe ntabwo rwose umeze nka we, nibura umbwije ukuri. Gusa n'ubundi ngombe nzabonane nawe maze ansobanurire ibi bintu byose nk'uko ubimbwiye. Murumuna wa Tony ati nahanyu nyine, ubwo mufite uko muzabivugana, gusa rwose nagira ngo utazatungurwa. Umukobwa kandi abaza murumuna wa Tony ati none se ubundi nkwibarize, uwo mukobwa wowe uramuzi? Yaramukweretse? Murumuna wa Tony ati hoya, nibwo rwose bagihura ngo uwo mukobwa ngo bahuye umunsi mwari mwagiye mu minsi mikuru. Ngo rero rwose yakunze ukuntu ari umukobwa uzi kwihagararaho, ngo yamukundiye n'ukuntu nyine ari natirere ngo akimukubita amaso ngo yahise yumva amukunze. Uyu mukobwa noneho ahita asara ati ntumbwire ko rwose ashobora kumfata akansimbuza uriya mukobwa ucuruza urusenda. Ati ni nayo mpamvu yamuvugiraga aho kugira ngo avugire jyewe fiance we. Murumuna wa Tony ati nibyo ntabwo rwose mbizi, gusa nzi ko nyine ari uwo bamenyanye uwo munsi. Ku rundi ruhande rero wa mushuti wa Samantha aza kumureba, araza agasanga ntawe uhari. Aricara rero agategereza Samantha. Samantha nyamara rwose aba yisohokaniye na Tony kuko baba bahararanye cyane. Ajya kubona akabona imodoka nziza iraje iraparitse, maze Samantha avuyemo uyu mukobwa ahita yumirwa, yibaza nk'ahantu Samantha yamenyaniye n'uyu musore maze hakamuyobera. Samantha rero araza akamubwira ati wese kandi ugarutse kugira gute, ubushize uribuka ukuntu twari twashwanye? Maze uyu mukobwa inshuti agahita amubwira ati urabizi uri inshuti yanjye kandi niwe wenyine inshuti ngira. Ati ahubwo ubanza cyagenda nataye umutwe, ati uzi ko ubanza umugabo wanjye yakubise urushyi ku matama maze ubwenge bugahungabana. Ati niyo mpamvu nshobora kuba rwose narakubwiye nabi. Aba rero ari no kubivuga amusunika nyine, maze Samantha akaba arasetse. Uyu mukobwa ahita abaza Samantha ati none se mbwira uriya muntu ni uwa hehe? Samantha ahita amubwira ati uriya nyine ni umusore uri kuntereta muri iyi minsi, ati yari yansohokanye. Uyu mukobwa ahita abwira Samantha ati nizere ko ariko wamwemereye nyine ko yaba sheri wawe. Samantha ati hoya, namubwiye ko ngiye kubitekerezaho. Ati ubwo se umuntu yaba akikutereta utaranamumenye neza maze ukaba umubwiye yego? Uyu mukobwa ati nyamara uri indangare, ntabwo uzi ukuntu abagabo babuze, noneho uzi umugabo ugusaba ko mwaba inshuti maze akaba yanakugira umugore? Ati kumubona biragoranye cyane, ntabwo rwose wakabaye uri kwibirebeshwa hirya no hino, wakabaye rwose umwemerera. Ikindi kandi urabona ko uriya musore ni umukire, ashobora kukuvana muri ubu bukene tubamo maze ukava muri izi nsenda. Samantha tumva nkubwire ntuzamenyere njyewe, ntabwo ndi umukene kubera ko mfite business yanjye kandi ndayikora nkitunga, ndigaburira, nishyura aho nkorera, ibintu byose ndabyikorera. Niki uheraho rero uva yuko ndi umukene? Mushuti ati nyine si ibyo nshatse kuvuga, ariko nta nubwo nyine uri umukire, wakabaye uprofita n'ariya mafaranga ukagenda ukaruhuka iyi miruho yose twirirwamo hano. Samantha ati ngiye nta kintu kimwe kinyihutisha, ngomba gufata umwanya wanjye wose nkitonda kandi ibyo ngiyemo rwose nkabitekerezaho, nta mpamvu n'imwe mfite yo guhubuka. Ubundi se buriya nsanze atari n'umuntu mwiza nabigenza nte? Ikindi kandi ubwo duherukana yari ari kumwe na fiance we, ubwo si ibyo byose urumva atari ibibazo? Nubwo nyine yambwiye ngo fiance we bahise batandukana, nkamubwira ko rwose ntifuza kujya hagati yabo, nyamara rwose yarambwiye ngo nta nubwo ari njye natumye batandukana ukubera ko bari basanzwe bafitanye ibibazo, ngo ariko nyine uriya munsi we nyine wabaye imbarutso ya byose. Ariko nyine nta kinyemeza ko batandukanye koko bya nyabyo, urumva ko rero ngomba kwitonda cyangwa uragira ngo nanjye nzamere nkawe maze nshake umugabo nzajya nsanga aho yicaye akaba atangiye kumpondagura? Nta mugabo nkubita nshaka rwose.
uyu mushuti ahita amubwira ati none se kandi uri kunyurira Samantha ati hoya umbabarire rwose ariko ni ukuri ntabwo nshaka ko ibintu bikubaho nanjye byazambaho Tony rero arataha maze agasanga wa mufiyanse we ndetse na murumuna we baricaye baramutegereje murumuna wa Tony abakimubona maze agahita yigendera we rwose aba yararakariye mukuru we ukuntu yanze uyu mukobwa kandi famiye yose yaramukundaga uyu mufiyanse rero wa Tony atangira kumubwira ati koko se wansimbuje wa mukobwa wa wundi rwose wagira ngo ntabwo yise usa nabi w'umunyamwanda kubi tunahita amubwira ati uwo mukobwa rero uvuga ngo ntabwo yize ngo warasa nabi uriya mukobwa yarangije kaminuza ikindi kandi ni umunyabwenge ikindi uriya mukobwa azi gukora ni responsable nta naho muhuriye rwose agukubye inshuro igihumbi wowe nta nubwo wakunama ngo upfundure udushumi tw'inkweto z'uriya mukobwa uyu mukobwa arahita atangara ati kuko se burya ibyo murumuna wawe yambwiraga nibyo urifashe ufashe imyaka itandatu yose twamaranye n'ibyo twanyuranyemo byose ubisimbuje umukobwa ucuruza urusenda Tony ahita amubwira atumba nkubwire imyaka itandatu yose twamaranye ni wowe rwose wayijugunye hasi ukayikandagira ni wowe wayipfushije ubusa kubera ko ni wowe wananiranye muri uru rukundo rwacu uyu mukobwa ahita abwira Tony ati mbabarira ndakwinginze mbabarira rwose ntabwo nabo nagufite reka nisubireho reka rwose dukomeze dukundane ntabwo rwose nabyemera ko dutandukana Tony ati byarangiye rero nge rwose ntabwo nkibashije gukomezanya nawe uyu mukobwa yanga kubyemera maze agakomeza akamusaba imbabazi ariko uyu musore ntabwo rwose abamwumva ahita amubwira ati rero umugore w'ubuzima bwanjye nahuye nawe namukunze nkimukubita amaso nge nawe rwose twararangizanyije ntabwo ngishoboye gukomeza kugukunda uyu mukobwa ahita asigara hano yicaye ari kurira maze Tony agahita yigira mu nzu uyu mufiyanse rero wa Tony ahita afata icyemezo cyo kujya kureba Samantha acururiza aragendera akamusangayo maze Samantha akimukubita amaso ati uragarutse kandi uragarutse kunukira ku butaka bwanjye ahangaha ni iwanjye ntagukwiye kuza kuhanukira ugaruwe n'iki se kandi urashaka ko nkumenaho amazi ari mu rusenda noneho nkayakomena mu maso ko cyagenda yamenye ku birenge ntanabibonye ubwo ndayamena neza cyane maze nyakomene mu maso iyo misatsi nyihindanye uyu mukobwa rero ahita abwira Samantha ati mbabarira rwose ntabwo nzanywe n'amahane gusa nyine narinje kukwinginga uriya musore Tony tumaranye imyaka itandatu yose ndakwinginze rwose we tujya hagati ngo dutandukanye mbabarira ndakwinginze uriya musore n'ubuzima bwanjye bwose widutandukanye ndakwinginze ahita apfukama amazi agashyira amavi hasi akinginga Samantha ati mbabarire rwose mbabarira umundekere kuko ndamukunda cyane reka nkomezanye nawe witugira mu rukundo Samantha ahita amubwira ati pfukamuka rwose kuko uri kwisebya reba nk'abantu bakubona upfukamye mushuti wa Samantha rero we ahita abwira uyu mukobwa ati ariko rwose wipfukama kubera umugabo ati none se ubundi niba umugabo atagushaka urumva washyiraho ingufu kugira ngo agushake ubwo nyine nta kigukunda mwihorere igendero zibonera abandi bagukunda nta mpamvu rwose yo kwirirwa wisebya umwinginga uyu mukobwa arataha rero agataha yababaye cyane aragenda akabwira mushuti we ibintu byose byamubayeho akamubwira tuzi yuko ibintu bambwira aribyo Tony ntabwo akinshaka uzi ko yabonye undi mukobwa tekereza ko noneho akunda umukobwa ucuruza urusenda haha ndi ku nzira wa mukobwa nakubwiye wamenyeho amazi umunsi tuva kureba wa mushuti wa Tony niwe rwose bari gukundana ubu ngubu noneho tekereza ukuntu kose njya nihagararaho ndeba ko nagiye kureba n'uwo mukobwa kanamupfukamira kugira ngo atuvire mu rukundo ariko nyamara ntacyo yancubije nkurikije ibyo nabonye ni nkaho rwose nawe akunda Tony atamurekura
mushuti we ati wowe ugasaba imbabazi kubera umusore ati ibyo bintu ntabwo bisanzwe wowe niziye uyu mukobwa ati cyane ngiye nkunda Toni cyane ku buryo rwose numvaga nta muntu wadutandukanya ariko rwose naciye bugufi kubera ko nabonaga ndi kumubura mureba nyamara byose nta kintu na kimwe byatanze mushuti we leta muhobera akamubwira ati tuza humura rwose buriya uriya si uwawe yego mumaranye imyaka itandatu uri kumva arataye igihe uri kumva hari ibyo wahombye ariko nanone ibyiza biragutegereje Samantha rero we asigara abwira wa mukobwa w'inshuti ye ati nakubeshye uriya mukobwa nukura nteye agahinda ubu se koko urabona ntakwiye kureka Toni maze agakomezanya na fiance we uyu mushuti we atamubaza ati none se ubundi ni wowe wabatandukanyije none se uzabwira Toni ngo nagende akunde uriya mukobwa ikindi kandi nawe rwose ntukirushye uriya musore niba ari uwawe nyine ni wowe mugomba kubana niba Imana yaravuze ko mutazabana kandi ntaho mwahurira byihorere ugomba kubana nawe maze rwose wazagera muri paradizo nanjye ukazanjyana numara kugera mu byiza usuko nanjye uzahita unjyana se nanjye ukansirimura Samantha rero ahita aseka uyu mukobwa w'inshuti ye akamubwira ati ariko rwose nawe nta mutima ugira neza neza uracya rero maze Toni akagaruka kureba Samantha Samantha bakimubona agahita amubwira tumva singushaka hano ibyanjye nawe bihagarare ntuzongere rwose kungarukira aha kuko uri kunteza ibibazo ibyo nangaga nibyo bikumbaho gusa nakubwiye ko nifuza kubaho mu mahoro asesuye nyamara rwose umudendezo wanjye mutangiye kwangiza kuva namenyana nawe ntangiye rwose kudatekana fiance wawe araza buri munsi akaza kumbuza amahoro akaza kunyiyama ngo nimbavire mu rukundo kandi narabikubajije ndakubwira ngo niba mugikundana rwose ntabwo najya mu rukundo nawe Toni ati hoya byarangiye rwose sinakubwiye ko atari nawe watumye dushwana Samantha ati rero njye ntabwo nakomeza gutyo ntabwo rwose nkunda umuntu umbangamira ndajyaga nicururiza nitekaniye none ubu rwose nzajya nkora niteguye abantu baza kunterera hejuru Toni rero ahita amubwira ati humura rwose tekana ntabwo azagaruka hano ngiye kumuvugisha kandi rwose ntabwo azongera kugaruka kukubuza umudendezo wawe Toni rero ahita ava hano maze akajya kwa fiance we arakomanga hagasohoka inshuti ya fiance we igahita imubwira iti ibyo wakoze se ntabwo bihagije ubu ibyo wakoze uyu mukobwa ntabwo bihagije uracyagarwa kandi kumushaka Toni ati ntabwo ari we mvugana nawe impamagarira uwari fiance wanjye maze tuvugane uyu mukobwa arasohoka maze akabaza Toni ati ariko se Toni ubu koko ibyo wakoze ntabwo bihagije uracyaza no kundeba hano ufite amahane angana atyo Toni atumva nkubwire ndakwiyamye njye nawe ntabwo rwose tukiziranye uramenye utazasubira kwisebya hariya hantu ntuzasubire kandi kubuza umutekano fiance wanjye tutazamirana natwe rwose uyu mukobwa ahita abaza Toni ati nyuma y'ibyo wankoze byose ubu noneho uje no kunyihaniza ngo sinzasubire kureba fiance wawe ndashaka rwose kukubwira yuko nanjye ntashaka kuzongera kukubona kubera ko indi nshuro tuzahura nzakwica uzaba ubibona uyu mushuti rero kandi wa fiance wa Toni ahita abwira Toni atari ku bundi nibaza ikintu rwose uyu mukobwa yari yarakubonyemo ubundi barabona nta nubwo rwose umukwiye gusa uri umuhungu rwose utagira ubwenge wagira ngo ntagutekereza ngaho genda ntituzongere kukubona hano genda nyine utekane n'uwo mufiance wawe mushyashya Toni ahamagara Samantha maze akamubwira ko rwose ikibazo yagikemuye akamubwira ati tekana humura rwose ntabwo azongera kuza kukureba hashira iminsi rero maze Toni akajya kureba Samantha barongera bagasohokana rero ahantu baba basanzwe basohokana
Tonzi rero abwira Samantha ati ndifuza ariko ko rwose wanjyana iwanyu maze nkajya kubabwira ko ngukunda kandi nifuza yuko rwose twanakora ubukwe bidatinze. Samantha ahita amubwira ati hoya nta mpamvu rega zo kwihuta, reka twihe amezi makeya maze tubanze tumenyane birenzeho, ubundi nta kibazo rwose nzakujyana iwacu. Toni rero aramubwira ati nta kibazo. Toni kandi ahita amubaza ati none se ubundi nitumara rwose kubana bizagenda bite ko iyi business yawe utazayigarukamo? Urabona nyine rwose nturakare, ariko nawe iyi business urabona ko iraciriritse cyane, ntabwo umugore wanjye yayikora. Nukenera business z'ubucuruzi nzagukorera nyine business ushaka, ariko iri ku rwego uriho ntabwo rwose wagaruka hano. Samantha ahita amubwira ati ariko rwose iyi business yanjye niyo inyishyurira amafagitire yanjye yose, niyo inkorera byose, ntabwo rero napfa kuyireka ubu ngubu. Ikindi kandi kubera ko ari nayo nahereyeho, ari nanjye nyishingiye, numva rwose nyine nyikunze cyane. Uyu musore ahita amubwira ati ndabyumva byose, ariko uhereye uyu munsi ni njyewe ngiye kuzajya nkwishyurira amafagitire, ni nanjye ugiye kuzajya nguha amafaranga y'ibintu byose ukeneye, wayireka rero nta kibazo. Samantha rero ahita amubwira ati noneho kubera ko iyi business yanjye dufitanye isano rinini, reka ni kuyireka ahubwo umbwire mushuti wanjye udafite akazi ayijyemo maze ajye ayikora tujye tugabana inyungu. Toni ahita amubwira ati ahubwo icyo ni igitekerezo cyiza, ati ubundi nkunda ukuntu rwose uzi ubwenge kandi utekereza vuba cyane. Toni rero ahita abwira uyu mukobwa ati ndagukunda cyane, aramwitegereza maze agahita amusoma. Toni rero arataha agera mu rugo nyine ari kuri telefone ari kwivuganira na Samantha amubwira ati sheri ndagukunda, mba numva nakuvugisha ahantu hose ndi, nuko rwose nuko narinjye mu muhanda atwaye imodoka, naho ubundi mba numva telefone yanjye yahora ku matwi ndi kuvugana nawe, ijwi ryawe rituma rwose niriranwa umuneza. Yinjira rero mama we yari ari kubaza murumuna we ati ariko mukuru wawe kuko yagiye noneho agatinda byagenze bite? Murumuna rero wa Toni ahita abwira mama we ati dore se nguwo se. Uyu musore yinjira abaza mama we ati mama waje, ahita rero ava kuri telefone maze akabwira Samantha ati bisubizo ndagukunda turaza kongera ngeze mu rugo. Abwira mama we rero ati kubera iki rwose murumuna wanjye atambwiye ko uri buze, gusa nizere ko wahageze amahoro. Barahoberana maze tunakishimira ko rwose mama wabo yabasuye. Aricara rero agatangira kumuganiriza ati mama ibyo kurya se byakuyoheye, umeze neza nta kibazo kuko rwose abasanze bari ku meza? Maze mama we ati cyane biraryoshye cyane wagira ngo rwose ni umukazana wanjye wabitetse, atari ku bundi ari hehe ko mukumbuye hashize igihe tutabonana, ndifuza ko rwose uzamuzana akansuhuza. Ikindi kandi uyu mukobwa munamaranye imyaka myinshi, ndashaka ko rwose dukora ibikenewe maze mukabana, nta mpamvu zo gukomeza guta igihe kuko rwose murakundana. Toni rero ahita abwira mama we ati mama ntabwo tukiri kumwe twaratandukanye. Mama ati ngo nguki? Ati ngo mwaratandukanye, ati byagenze biteze? Murumuna wa Toni ahita avugira ku ruhande ati nyine Toni niwe wamwanze yaramuretse gutyo gusa? Mama ati hoya ntumbwire yuko mwamarana imyaka itandatu yose mukundana kugira ngo murekane. Toni aterega nyine mama hari ibyo tutahuje kandi byinshi maze rwose turarekana. Ikindi kandi namaze kubona undi musheri, mfite umukobwa nkunda cyane, ni umukobwa uzi ubwenge, umukobwa uzi gukora, umukobwa wubaha, n'umubona rwose uzamukunda ndabizi. Mama we ahita amubaza ati umukobwa uzi ubwenge se? Ati uwo mukobwa ameze ate? Ati cyakoze njyewe ntangiye no kumukemanga, uwo mukobwa wabona rwose yarakuroze, kuko sinumva ukuntu uwifashe umuntu mumaranye imyaka itandatu yose ukayipfusha ubusa. Toni ati none se niba tutarahuje? Kubera yuko rwose
uriya mufiyanse wanjye yahoraga imijinya, yahoraga afite imishiha, yahoraga mbwira nabi, urebye nta cyagendaga hagati yanjye nawe. Mama ati none igihe waboneye yuko bitagenda hagati yawe nawe, kuki atari bwo wamuretse maze ukamureka iyi myaka yose mukundana? Ubu iyo myaka yose mwayimaze kugira ngo muzabwirane ko rwose hagati yanyu mudahuza? Ibyo bintu ni amakosa kandi rwose nta n'ubwo mbigushyigikiyemo. Tony rero akomeza kugenda rwose yumvisha mama we yuko uriya mukobwa yakunze ari umukobwa mwiza cyane nta kibazo. Hashira iminsi maze mama akamubwira ati nta kibazo uzamuzane rwose. Tony rero ajyana Samantha iwabo maze bakamushima nta kibazo, bakanabemerera ko bakora ubukwe. Bahita rero bategura ubukwe byihuse rwose maze bakabukora bukarangira. Samantha rero atangira kubana na Tony. Nyuma y'umwaka rero babana, baba rwose babanye neza bishimye nta kibazo, bari mu munyenga w'urukundo banezerewe. Umunsi umwe rero aba ari mu masaha y'ijoro, baba rero bavuye mu birori by'inshuti yabo binjira mu nzu. Samantha avuga ati ndananiwe cyane, numva rwose inkweto zandiye ibirenge biri kwaka umuriro. Tony ati nanjye nuko ndananiwe. Tony aba ari kwayura bigaragara rwose ko ananiwe. Samantha rero amubwira ati gusa nyine muri bya birori nishimye cyane, atari kuri ya mushuti wawe we namukunze kurusha abandi bantu bose. Atarasetsa ati ni umwana mwiza, ati noneho yanambwiye ngo agiye kunshakira akazi. Ati mbese aturiya mushuti wawe nibajije ahantu mwahuriye, kuko rwose ni umwana mwiza cyane. Tony rero ahita amubwira ati uriya mushuti wanjye twamenyanye kera rwose, twahuye tukiga muri secondaire kugeza na n'ubu. Ati ni umwana mwiza cyane rwose. Tony rero ahita abwira Samantha ati sheri rwose gerageza ushaka akantu wantegura ko kurya, kuko njyewe ndashonje. Samantha ati n'ukuntu ninaniriwe, ni ukwinaniwe cyane rwose, ntabwo nabasha kujya mu gikoni. Ati ubundi se ibirori twavuyemo bari bateguye, nyamara ibintu byose bateguye wabyanze, kubera iki rwose utahavuye ufashe amafunguro? Tony ati ariko uri umugore wanjye, kandi rwose ni inshingano z'umugore kugaburira umugabo we. Ndumva rwose ntakwiye kukwinginga kugira ngo utegurire amafunguro, ndashonje cyane nta nubwo nabasha gusinzira ndamutse ndyamye. Samantha ati ntabwo rwose ndi buteke, atari kuzi yuko umaze kubona ko wanshatse kugira ngo ungire umukozi wawe. Ati ngiyewe rwose ntabwo wankoresha gutyo, niba nkubwiye ko naniwe ndananiwe ntabwo rwose nabasha kujya mu gikoni, ahubwo reka njye kwiryamira. Ahita rero aca kuri Tony ajya kuryama nyine yirakaje. Tony ahita amufata akaboko ati ariko sheri ugiye tukivugana, ugiye rwose tutarafata umwanzuro w'icyo turi bukore. Samantha rero ahita ahindukirana n'umujinya ati uramfata wowe, urambuza kwigendera, akaba amukubise urushyi ku matama. Tony rero umusore muremure kandi rwose ubyibushye ufite ibigango areba uyu mukobwa, aba no kurebera hasi rwose kuko bamusumba cyane, maze akamureba akabura ikintu amukorera. Araceceka rero nta kintu kimwe amubwira. Uyu mukobwa ahita agenda akajya mu cyumba akajya kuryama. Tony rero nawe ahita asambuka akajya mu cyumba, ariko rwose aba ababajwe n'ibyo uyu mukobwa bamukoreye. Aragenda akaryama akananiwe gusinzira, aba ari kubitekerezaho neza akibaza nk'ikintu amuhoye kikamuyobera. Hashira iminsi rero maze mu gitondo cya kare Samantha arabyuka agahita abwira Tony atumva ndashaka ko rwose uvugisha mushuti wawe ukamubwira akanshakira akazi vuba byihuse, ndambiwe kwirwa mu rugo, ntabwo rwose nshaka kuba umugore wo mu rugo. Tony rero aramubwira ati twarabivuganye ejo, ariko yarambwiye ngo nitube turetse gatoya, aracyari kubikoraho rwose kandi arabyibuka nta kibazo.
Samantha ati hoya ariko se ubwo uratuje koko komeza nyine umushyireho pressure agashaka yihuta ibyo uzakora simbizi wagenda nyine ukajya ubimubwira rwose nk'uyu mutegeka ntabwo mbizi Tony atari ko noneho narumiwe ni gute se wasaba umuntu serivisi ukanamutegeka kuyiguha vuba vuba ihangane rwose Samantha tumva rero nkubwire nutabikora vuba ndasubira rwose gukora ya business yanjye nakoraga kuko ndambiwe kwicara aha Tony ati ibyo byo ntabwo bishoboka ntabwo ushobora gusubira muri ya business ngo ujye ugenda wirirwe hariya mu tsenda maze utahe uryame muri ubu buriri Samantha ati wagira ngo rero igihe wazaga kuntereta ntabwo ari nkuwa nsangaga ntiwaza gukirirwa unsuhuza unamfasha gucuruza wowe se waratahaga ukaryama mu ntebe cyangwa nyine waryamaga mu buriri nanjye nakongera rwose nkaburyamamo ariko nyine ubwo Samantha bari kuvugana amahane ari kuvuga nabi cyane Tony rero ahita amubwira ati ihangane rero kuko rwose ibindi byo ntabwo bishoboka gusubira muri ya business ibyo rwose ntabwo byashoboka Murumuna rero wa Tony buracyamaze akamusanga yicaye muri saro aramubwira ati narakumvise wowe rwose n'umugore wawe ntabwo bimeze neza kubera iki musigaye muhora mu ntanganya za hato na hatoya Tony ati erega nta n'isoni ufite none waratwumvise ubwo rwose nta n'isoni uje kumvaza ngo hagati yanjye n'umugore wanjye bimeze bite turi abantu bakuru njye n'umugore wanjye bimeze neza nta kibazo murumuna wati bimeze neza nta kibazo kandi na cya gihe yagukubita urushyi narabyumvise ni gute rwose yifashaga gukubita urushyi Tony atari ko rwose nawe ushobora kuba usigaye wumviriza umugore wanjye kubera nkubise urushyi ntacyo bintwaye hari ubwo se ari wowe yakubise ntabwo ari wowe yakubise bira ni ibisanzwe kandi rwose nta nubwo nabigize ibintu birebire Murumuna wati hoya ntabwo ari ibintu bisanzwe gute umugore gukubita buriya kandi iyaba ari wa mu ex wawe wabikoze ubu rwose wari kuba waramwishe nyamara uyu nguyu dore uri kumuburanira ni gute arakara rero akaba gukubisa urushyi ntiwavugaga se ko ari umwana mwiza yitonda nta kibazo rwose none dore ibyo atangiye kugukora nicyo cyatumye kandi uri kuriya mukobwa wundi mwakundanaga ngo ni umunyamahane ngo arivumbura ngo ararakara none dore uwo wazanye we rwose nta nubwo abivuga gusa abishyira mu bikorwa baba bakiri kuvuga ibi rero maze Samantha akaba araje araza rero agahita ahagarara imbere yabo maze akabwira Tony ati sheri urihangana rero rwose mvuga icyari kinzanye narinje kubwira murumuna wawe ngo narekeraho kunteranyaho rekeraho rwose kunteranya n'umugabo wanjye urumva amagambo yose wahereye kare uri kumubwira uyu musore rero ahita arakara maze agahita ahaguruka ati nanjye surumva wankubita urushyi ati urabizi rwose njye wukozeho nahita mbikwereka ati ikindi kandi nshaka kukubwira uramenye utazongera kuzamura izo ntoki zawe ujya gukubita mukuru wanjye kuko niwongera kumukoraho nzakwereka icyo nzagukorera urabona ukuntu aba yitonze njyewe rero si uko niwongera rwose nzagukosora bahita batangira rero gutongana maze uyu musore agahita yigendera ati nta kazi ke nako twaramubujije aranga aragushaka ubwo nyine ibizamubaho byose azabyirengere Samantha ati burya bwose bari banakubujije kunshaka urumva ukuntu murumuna wawe aba yamenyereye hashira iminsi rero kubera ukuntu rwose Samantha basigaye amereye nabi Tony ahora amubwira nabi ibintu nyine byarabaye bibi cyane Tony atangira kwitekerereza kuri wa mukobwa bakundanaga maze agatangira kujya amuhamagara no kumwandikira ama message ariko uyu mukobwa ntabwo rwose abamusubiza umunsi umwe rero baba bari mu buriri Tony aba yibwira ko rwose Samantha asinziriye nyamara aba ari kumwumva akabiye rwose Tony rero ahamagara uyu mukobwa bakundanaga akumva rwose ntabwo amwitabye amwoherereza voice note ati umva ndaguhamagara ntunyitabe ariko rwose nuza kumva iyi message uze kumbabarira maze umvugishe ndumva rwose nshaka kukuvugisha Samantha ahita akoma mu mashyi ati burya rwose utinyuka no kunca inyuma turyamanye mu buriri bumwe ni ukuvuga ngo washakaga kuvugisha wa mukobwa mwakundanaga
ahita arakara maze akaba ateruye uruntu rwa ruraho ku meza akaba arukubise Tony mu gahanga. Tony ahita azana igisebe maze agahita ajya kwa muganga bakamupfuka. Murumuna we rero abona ibintu bikaze maze agahamagara mama we ati nyamara rwose ibintu birakaze, umugore uraha arenda kuzakwicira imfura neza neza. Ubu rwose yamuzanishije igisebe mu gahanga, umuhungu wawe arapfutse ariko ntabwo ashaka kubivugaho. Mama rero w'aba bahungu araza akaza kubareba, maze Tony yabyuka agasanga mama wabo yicaye muri saro. Tony rero abaza mama we ati ariko kuki waje rwose utambwiye? Mama we ati ahubwo ndashaka kumenya muri ako gahanga wabaye iki. Tony ati ntacyo, na agisida nyine ni ikintu cyanyishe. Murumuna we ati reka da, ni umugore wamukubise ikintu. Tony ati ariko nawe umunwa wawe rwose ntabwo uzawubanaho, aturumva ukuntu uhora uvugavuga. Ati none sema nicyo kikuzanye? Mama wati cyane nicyo kinzanye rwose, nkibyumva nifuje kuza kureba uko umeze. Tony aterega ntabwo rwose umugore wanjye yabishakaga kukumvita iki kintu, ahubwo yarakaye atera ikintu maze ikinsanga mu nzira nyine kiba kiramfashe, ariko mu by'ukuri ntabwo yashakaga rwose kukintera. Mama watumva ukuntu mbese umuvugira atari ku bundi, uwo mugore wigize umuntu rwose uzi gukubita ari hehe? Ari he ngo tubonane? Ndashaka kumubona. Tony ati hoya, kandi rwose mama ari wowe ari na murumuna wanjye, sinshaka ko munyivangira mu buzima. Ibyanjye n'umugore wanjye ni ibyacu nyine, nitwe tugomba kubyikemurira. Niba kandi ari uko bigiye kugenda, wowe rwose na murumuna wanjye mwese simba ashaka hano, mugende mu kiwanyu. Mama wati singaho ugiye kunyirukana se kandi kubera ko nakugiriye impuhwe? Ati rwose murakabije, mwikomeza kutwivangira mu buzima. Murumuna we ati mama ati nuko nyine ameze, ntabwo abashaka ko ibyo bintu tubivugaho. Atakunda uriya mukobwa ku buryo wagira ngo hari ibintu yamuhaye. Iyo umubwiye ikosa uriya mukobwa yakoze, ntabwo abashaka rwose kuryumva. Ku rundi ruhande rero, uyu mukobwa akundanaga na Tony message rwose zose abazibona, ariko abayumva yarahaze uyu musore bishoboka byose. Mushuti aramubwira atari ku bundi wamwitabye, niba rwose agushaka kubera iki mutavugana? Uyu mukobwa ati hoya, ntabwo rwose ngikeneye kuvugana na Tony, ibyanjye nawe byararangiye, ubu ndi kugerageza kubaka ubuzima bwanjye. Ikindi kandi afite umugore, nagumane nawe rero kuko rwose yahisemo amahitamo ye, nagumane nayo. Njyewe ntabwo nkiri muri abo bantu rwose birwa bagenda inyuma y'abagabo bafite abagore. Nanjye nzashaka uwanjye, ubungubu ikiri imbere ni ugutangira ubuzima bushya rwose. Tony rero abona umugore rwose amurembeje, maze akigira iwabo akagenda akamarayo iminsi itatu yose atitaba Samantha, atamuhamagara. Samantha rero agenda akagira stress maze rwose akinda gusara. Ahashira iminsi itatu rero nyine, maze Tony akaza asanga Samantha umutima warahagaze. Samantha rero abakimubona ati mbwira ahantu uvuye, ahantu maze iminsi itatu yose nguhamagara ntunyitabe. Tony ati nina nagiye gushaka rwose umutuzo kure yawe, nina nagiye kuruhuka, intonganya zawe n'imishinya yawe byari bindambiye, nina nagiye gushaka amahoro rwose ntakwegereye. Samantha rero n'ubundi atangira kurakara nyine no kwikaraga bya bindi bye, agatangira kubwira amagambo mabi Tony. Tony ararakara maze akaba amukubise urushyi, kubera imbaraga zose aba afite uyu mukobwa ahita agwa hasi. Tony rero ahita agira ubwoba maze agatangira kumwegura. Samantha ahita amubwira ati ntunkoreho, ahita rero asohoka maze akajya kureba wa mushuti we nyine wo muri ya karitsiye yabagamo. Agerayo rero mushuti we ati kuje ijoro kandi bigenze bite? Samantha ati umugabo wanjye uzi ko yankubise urushyi, yankubise urushyi ruremereye, nari mpfuye. Mushuti we ati kandi se wowe wazize iki? Samantha turumva yaragiye amara iminsi itatu, none rero namubajije aho yari ari aba arankubise,
gusa nyine yankubise urushyi rufite uburemere ku buryo rwose nahise nikubita hasi. Ni ubwa mbere yari akoze ibi bintu. Mushuti ati, ni ikikwereka ko nyine umugabo wawe amaze kurakara, amaze kurambirwa nawe ibyo umukorera, ahubwo nukomeza kumuzanaho ubwa burakari bwawe na ya mahane yawe, ndakubwiza ukuri ahubwo muzicana. Samantha ati, nanjye binteye ubwoba, ntabwo rwose nari nzi ko yagira umujinya ungana kuriya. Tony rero wasigara afite ubwoba, asigara yahangayitse rwose, maze akibuka ukuntu umunsi umwe mama we yigeze kumubwira aturamenye ntuzongere gukubita umugore na rimwe kuko bishobora kuguteza ibibazo. Umunsi umwe rero yigeze gukubita urushyi wa mufiyanse we batandukanye, maze yikubita hasi ahita akuramo inda yari atwite. Yarabyibutse rero yivugura mama we yamubwiye ati, urabona ukuntu rwose wikoze mu nda, ni wowe watumye uriya musheri wawe akuramo inda, ubundi umugore nazajya agutesha umutwe ntukamukubite, ahubwo jya usohoka wigendere, ugende ufate akayaga maze uza kugaruka byose byashize. Uramenye rwose utazongera gukubita umuntu w'igitsina gore? Tony rero arabyibuka maze akibuka ko n'ubundi amaze kongera gukubita urushyi Samantha, kandi n'ubundi yari apfuye rwose kuko icyo gihe yari ukubitaga nyine yarambaraye. Samantha rero yaratashye maze amusaba imbabazi kuko rwose yabonaga ko ibintu bigeze kure. Yaramubwiye ati, mukunzi wanjye mbabarira rwose, ntabwo nzongera kukubwira nabi, ntabwo kandi nzongera kugukorera ibintu byose bibi nagukoreye, mbabarira rwose tubane neza ndakwinginze. Tony rero rwose wakundaga Samantha cyane yaramubwiye ati, nta kibazo ndakubabariye. Umunsi wakurikiye rero Samantha arabyuka mu gitondo maze akamutegurira amafunguro, ajya kujya ku kazi rero maze akamubwira ati, ngwino ubanze ufate amafunguro rwose mukunzi naguteguriye. Tony ahita abaza Samantha ati, umeze neza, nta kibazo ufite? Uko nyine ibyo bintu ni ubwa mbere aba bimubwiye. Samantha ati, meze neza, none se sinakubwiye ko rwose nagusabye imbabazi? Nanahindutse rero muri byose, ngiye kuba nyine umugore uguha akaya kandi ukwitaho, ntabwo rwose nzongera kukubangamira. Tony rero ahita yishima maze bakicara ku meza bagafata amafunguro. Tony rero ajya ku kazi maze Samantha agasigara ari kwandurura. Aba ateruye amasahani rero agiye kujyana mu gikoni, maze yajya kubona akabona umuntu w'umusore arinjiye muri saro. Aba akimubona agahita arekura amasahani yose yari afite akagwa hasi kuko rwose aramubona ubwoba bukamutaha. Uyu musore rero ahita aza maze akamufata mu ijosi ati, ndakubonye. Ati, wari uzi yuko se ntazakubona? Ati, nta soni, wansize mu nzu njyenyine urigendera, maze wiyizira hano uza kwirira ubuzima. Urabona ukuntu wabaye umukire, uri muri famiye rwose iryoshye, naho njyewe rwose nari mbeze nabi. Ushobora kuba rwose wari uzi ko napfuye? Ntabwo rero napfuye rwose, ndacyariho. Samantha ubwoba buba bwamwishe, uyu musore nyine uba uri kumuniga aba kera yari umugabo we. Samantha nyine mbere yuko aza gucuruza kuri ka gasantere yacuruzagaho yari afite umugabo babana, ariko nyamara rwose uyu mugabo yahoraga ngo amukubita. Umunsi umwe rero yakubise Samantha, maze Samantha nawe ahita afata ikintu abaramukubise akimukubita ku mutwe. Uyu mugabo ngo yavuye amaraso menshi yikubita hasi, maze Samantha agira ubwoba agira ngo yapfuye. Yahise rero ava aho ngaho maze ahita yimukira nyine muri iyi karitsiye yari asigaye abamo acuruzamo urusenda. Ni icyo cyari cyaratumye ahunga aho yabaga mbere. Uyu musore rero aza kumenya amakuru ko rwose Samantha yabaye umukire yishakiye n'undi mugabo, maze akaza kumureba. Uyu musore rero ari kubwira Samantha ati, ubu rwose ugomba kugaruka tukongera tukabana. Ndagiye ariko rwose nzagaruka nje kugutwara, ntabwo wangendana gutyo gusa, tugomba kubana urabizi. Samantha araceceka maze ntagire ijambo na rimwe avuga. Gusa nyine ubwoba buba bwamutashye. Uyu musore amara kugenda rero maze Samantha akajya kureba mushuti we akamubwira tumva yagarutse, wa mugabo ntiyapfuye, avuye kundeba, noneho ndapfuye, isi ndangiriyeho.
uyu mucuti ati ntabwo yapfuye kandi twari tuzi ko yapfuye. Samantha ati ni muzima namubonye rwose. Umucuti rero wa Samantha ahita amubwira ati shyano riraguye neza neza ati ubwo se urabigenza ute koko? Samantha ati nanjye simbizi gusa mfite ubwoba bwinshi kandi yambwiye ko nagaruka atazansiga. Mushuti we rero ahita amubwira ati reka nkugire inama ya kigabo, ibi bintu rwose ugomba kugenda ukabibwira Tony kubera ko uriya mugabo aragukunda cyane, azakubabarira kandi azakumva, ariko rwose nabyimenyera bivuye ku ruhande ntabwo bizavamo. Ukorera icyiza ni ukugenda ukicara maze ukamubwiza ukuri ukuntu byose byagenze. Samantha rero ahita amubwira ati ndumva nanjye aricyo rwose nkwiye gukora gusa nanone biteye ubwoba. Arataha rero Samantha akicara mu rugo maze agategereza ko rwose Tony ari butahe. Tony rero ataha yishimye ariko nanone asanga na Samantha nyine ameze neza kuko aba yatangiye kuba umwana mwiza. Tony abaza Samantha ati wiriwe neza? Samantha ati yego. Tony ati rero nkuzaniye amakuru meza, umucuti wanjye yambwiye ko rwose akazi yakakuboneye ushobora kuzatangira kuwa mbere. Samantha rero aramubwira ati ndishimye ariko nyamara ntabwo aba ari guseka nkuko yari kuba yishimye rwose ukurikije ukuntu yashakaga kano kazi. Tony aramubwira ati none ko mbona rwose utishimye ntabwo ari uko nguko nari ngutegereje, si uko numvaga uri bwishime. Samantha ati ndishimye. Tony ati reka rero njye muri dushe maze rwose mbone kugaruka. Samantha ati genda urasanga maze kugutegurira ameza. Amutegurira ameza rero maze bagafata amafunguro bakajya mu buriri. Samantha atangira kumubwira rero ibi bintu byose uko byagenze. Ati ndagira ngo rwose nkubwire ikintu gikomeye, burya mbere y'uko tumenyana nari ndi mariye. Umugabo Tony rero atangaye abaza Samantha ati ngo nguki? Ngo wari uri mariye mbere y'uko tumenyana? Samantha ati cyane. Atangira rero kumubwira uko byagenze kugira ngo rwose yisange muri kariya gasantere. Tony rero amara kubyumva maze ntagira ijambo na rimwe abwira Samantha, aba yumva rwose ibi bintu bimubabaje kandi bimurenze. Samantha rero asaba imbabazi rwose Tony, ariko Tony ntagira ikintu amusubiza. Buracya rero maze mushuti wa Samantha akamubaza ati byari bigenze bite? Samantha amubwira uko byagenze atari ko rwose nta gisubizo yigeze ampa. Mushuti we ati ntucike intege, komeza ube umwana mwiza umukorera ibintu byose yifuza kandi ukomeze umusaba imbabazi, humura rwose azagera hakumve. Samantha rero kuko akomeza nyine kugenda asaba imbabazi Tony, maze Tony umunsi umwe akamwemerera ko bishyira bakaganira. Aramubwira atumva rero ndashaka rwose kumpuza n'uwo mugabo maze nkavugana nawe. Samantha rero ahita amubwira aterega mu by'ukuri ntabwo rwose njyewe nzi n'aho atuye, nta makuru ye namwe nzi, nta n'ikindi kintu na kimwe muziho. Wa mukobwa rero wakundanaga na Tony aza kumuhamagara maze akamubwira ati mu rugo se mumeze mute? Ati ndakeka surprise nabakoreye yarabashimishije. Tony ati yihese kandi? Ati nari mbizi neza rwose ko umugore wawe yari ari mariye. Ati narabibonye kuri Facebook mbona amafoto ye ndetse mbona na yuriya musore, nahise nshaka rero uriya musore maze ndabimubwira. Ati ubwo se mwumvaga uriya musore ari kuzabwirwa n'iki ahantu Samantha atuye? Ati ibyo byose ni njyewe. Ati nizere ko agasurprise kabaryoheye. Tony rero ahita atangira nyine kubwira uyu mukobwa wari inshuti ati mbabarira rwose umpe nimero z'uyu musore, mbabarira rwose uduhuze. Uyu mukobwa rero arazimuha rwose nimero kuko n'ubundi abayumva urugo yaramaze kurusenya. Tony rero ahamagara uyu musore maze akaza bakicarana. Abwira rero uyu musore ati ikintu cyatumye nguhamagara ni uko twese twashatse umugore umwe. Ati rero rwose ndagira ngo umbwire icyo wumva ushaka kubera ko njyewe ntabwo uyu mugore wanjye niteguye kumureka, kandi ari mu nshingano zanjye ngomba kumurinda nkamurinda ikibi cyose.
uyu musore yahita abwira Tony ati njyewe rwose uriya mukobwa twarabanaga, amubwira rero uko byagenze n'ubundi akamubwira nk'ibyo rwose Samantha aba yamubwiye ati hanyuma rero yaragiye azi ko rwose napfuye. Ati namaze ibyumweru bibiri byose mu bitaro, ikintu cyose nari mfite naragitanze kugira ngo nivuze maze nsigariraho, none dore rwose we arishimye yibereye mu mafaranga. Tony rero ahita amubaza ati urashaka rero amafaranga angahe yasimbura uwo mubabaro wose wagize? Uyu musore ati icyo nshaka si amafaranga, ahubwo icyo nshaka ni uko nawe ababara nk'uko nanjye nababariye, ndashaka kumubabaza akabyumva. Tony ati rero ndashaka kukubwira ko icyiza ari uko wakwemera amafaranga, kubera yuko numufungisha n'ubundi nzamwishyurira amafaranga bamurekure, kandi n'ubundi ntacyo uzaba wungutse, ntacyo rero wakora kindi kose uretse kwakira amafaranga. Uyu musore ahita amubwira ati ndashaka miliyoni 20. Tony ati ndaguha miliyoni 5. Uyu musore ati 15. Tony ati ndaguha 10 kandi nizo za nyuma. Uyu musore ati nta kibazo. Tony rero rwose ahita amusinyira sheke maze akayimuhereza akamubwira ati ariko ubwo nizere ko uvuye mu buzima bwacu burundu. Uyu musore ati cyane kuko rwose nanjye mbonye igishoro cy'ubuzima. Samantha rero abwira Tony ati wakoze ni ukuri wancunguye, uriya umusore rwose yari kuzanyica neza neza. Tony rero abwira Samantha ati ndagukunda cyane cyane rwose, maze Samantha agahita amubwira ati rero nanjye rwose ni wowe mugabo nifuza kugumana nawe, yego nakoze amakosa ibintu nagukoreye hashize ntabwo ari byo kubabarirwa, ariko rwose ndakwinginze umbabarire narahindutse mu buryo bugaragara. Tony ati nanjye ndabibona rwose ko wahindutse. Samantha ahita amubwira ati gusa nyine nari ngufitiye indi nkuru nziza irenze kuri ibi bibi byose tumaze iminsi ducamo. Ati nubwo atari cyo gihe cyo kuyikubwira, ariko rwose ndashaka kukubwira ko ntwite inda y'ibyumweru 6. Tony rero ahita amubwira ati ntabwo beshya se, waripimishije barabikubwiye neza ko utwite? Samantha ati yego ndabizi rwose ibisubizo byo kwa muganga ndabifite, hashize ibyumweru 6. Tony ahita amuhobera cyane maze akamuterura ati bura mu buzima numvise rwose ikintu cyiza ndishimye cyane, iyo nkuru rwose iranshimishije, kandi ikindi ndagukunda mukunzi wanjye, reka rwose twicare maze twiyubakire urugo rwacu ibindi byo ku ruhande tubyihorere. Samantha ati rwose nanjye mugabo wanjye ubu niyemeje guhinduka narabikubwiye, ntabwo nkiri wa wundi, sinzongera kukubwira amagambo mabi, sinzongera kukukomeretsa ukundi, rwose ngiye kukubera umugore wifuza. Barahoberana rero maze Tony akakomeza afashe ku nda ya Samantha aba yishimye cyane rwose, aramubwira ati rero ndanezerewe ni ukuri, iyi ni impano ntazigera nibagirwa umpaye. Inkuru yacu y'urukundo rero naha tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba kandi ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment, ni inkunga ikomeye kuri jyewe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.